Ndabaramukije mwe mwese mukomeje gukurikira ijwi ry'icyizere. Kote y'uyu munsi mbazaniye iragira iti: ubuzima ntibuguha buri gihe ibyo usabye, rimwe na rimwe buguha amasomo ugomba kubanza kwiga mbere yo kwakira imigisha wifuza. Hari igihe usaba amahirwe ugahura n'ibigeragezo, ushobora gutekereza ko ubuzima bukwimye amahirwe, nyamara buba buri kugutegurira ikintu kiruta icyo wifuza. Buri kibazo uhura nacyo gifite isomo. Iyo wemeye kwiga aho gucika intege, uba wubaka umuntu ukomeye ushobora kwakira amahirwe azaza. Ntutinye amasomo y'ubuzima, niyo yubaka ejo hawe. Ntabwo buri gihe ibintu bigenda uko tubyifuza. Hari igihe ubuzima bubanza kutwigisha kwihangana, kwicisha bugufi no gukomera mbere y'uko butugeza ku ntsinzi. Amasomo y'uyu munsi ashobora kuba ariyo azagufasha gutsinda ejo. Niba wumva zino kote zigufashije, kanda like, share ndetse na comment umbwire ku byo ushaka ko nzakoraho muri kote zindi zizakurikira. Ndabashimiye.